Bwenge we, uri bwenge. Bwenge we, uri bwenge. Bwenge yari umusore ariko uzi ubwenge. Mahani ni ngiye. Uriya mukobwa ni umuntu mukuru, mwese muvugana. Kandi izi deal ntuzikirimo burage. Ngewe iyo niyemeje gukora ikintu, ngenda gikora. Shaka azajya aza. Uko aje. Tumenyesha. Uko aje hano nkahita nsimbuka nkakureba. Ntabwo ambwira ayitanze. Yari kumwe n'undi muntu ukabimbwira. Kuganira n'uriya mukobwa umunota n'100. Nimba uri kumva urimo neza, njyewe umbwire ntangire akazi. Ntangire akazi. Okay. Business zibaye ebyiri. Hari izo kukubikira ibanga, hari n'izo kukwereka mukuru wanjye. Witeguye kwishyura angahe? Amafaranga se? Eh. Umva Bwenge, tuzabivugana ibyo ngibyo rwose, bizaba aka kanya. Witonda, ako kazi karagoye. Karagoye ndabyumva, ariko tuzabivuga. Ubundi se ari hehe? Uretse, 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 uretse. Niba hari ikintu ngiye Bwenge cyananiye, ni ukubika ibanga nta mafaranga mfite. Ni ukuri sinzi ukuntu umeze, nanjye nariyobewe. Ibyo ngibyo tuzabivugana rwose ikindi gihe, mbabarira. Ariko Ubu munyereke, urumva? Eh. Ibindi tuzabivuga. Ese ubundi ko mbona ufite telefone nziza, ni iyawe? Ehe, njye se ko njye si iyi telefone nagikora. Iyi telefone nyine ni iya mubyara wanjye kwa mukuru wanjye. Nako nyine niyo umuntu waje gucaginga aha ngaha, nese nta nubwo ari ni nyine ni ntabwo ari iya. Tugenda nyine ujya kunyereka mukuru wawe. Uyu rero uretse, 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 utuje, urumva? Nyine nicyo ugomba kuba umuyobozi w'ibintu by'aha ngaha. We nyine ndakubwiye ngo muri aka kanya ntawe uri. Ariko kuko ndi kubona nyine wewe wacishije make nyine, mbese ubwo warahindutse. Umva, narahindutse. Bwenge, noneho nje kugukorera umuti. Mukuru wanjye muguhereza uko umushaka. Gukora umuti tuzapanga ubundi, umva uzabona ko ngewe ngiseriye. Rero ubutaha uzibuka akantu. Nzabyibuka. Mbese ubwo Bwenge ntabwo nyemera kujya kumureba koko? Nyine ubu ngubu ntawe uhari, ibyo nakubwiye. Ariko wowe ubutaha. Sure. Ni ukuri pe, ndetse ubu nakubeshya njyewe. Nyine wowe ubutaha wowe nuza nzakora ku buryo nzamutinza uhamusange. Ariko nyine ubwo akantu ukumva ntabwo njya nkorera ubuntu. Ndabyumva. Eh. Turabipanga neza, ahubwo umpa nimero yawe. Wowe nta telefone ngira rero, nicyo kibazo. Ese yangi hajya wambwira nyamukuru wawe? Iyi. Okay, noneho Eh. reka ngende. Aha. Ariko mbikira ibanga, ntuzigere ubivuga. Se nawe ni ukumusura bisanzwe cyangwa nawe nyine Ujye waragize nyine ni ukumusura, ariko nyine nawe urabyumva. Ubu ntawe uhari, ariko ubutaha njyewe nzahita umubona. Cyane se wamerekeje? Eh, nkugeze imbere. Yigo. Eh, ntacyo kankugeze ku rugi, ariko ubwo ngubwo nyine wowe njyewe ndakubwiye ngo ubutaha uzamubona neza neza neza. Ibyo ni gahunda kweli. Eh, gahunda upfa kuba ngiye wumvikanye, ubundi nanjye bwe niyo twumvikanye. Nzagukorera umuti. Eh, sawa sawa, ntacyo, ngaho ugenda nawe utaha. Sawa. Aya y'umukobwa nayo yashyize mu mubare, ahubwo ngiye kumuhimbira ikihe kinyomara? Ariko kanze ndabitekereza, ubu birarangiye, nawe ndamuriye. Bwenge yari umusore ariko uzi ubwenge. Bwenge yari umwana ariko. Bamwita Aurore. Bamwita. Vipi, meze ute se? Ni fresh. Cyane, ndabona uri gutwika. Amakuru se? Wabaye admin. Ego. Nawe urasetsa. Sha, warabuze ariko tu. Sha, nyine umuntu aba yarabuze, ari muri twinshi nyine. Ngo ugiye kwa Miga ariko tu. Kubera icyo uvuze Mihigo? Impamvu mbimuvuga ni uko musimburanwa yushya imodoka kuri ari. Dusimburanwa? N'abandi bakobwa benshi. Ego, ku bangahe se? Ni nk'abasinzi mu kabari, uzi ukuntu mujyayo. Abasinzi? Wagira ngo ni Kwa Mihigo se wagira ngo hariyo ni nk'abafana akabari? ba Rayon Sports n'aba APR bose mu Rwanda. Oya pe. B'abakobwa noneho. Abakobwa? Eh. Ni nka bangahe? Mihigo se si umukunda mwana? Ndamukunda byatari. Urumva nyine ni irushanwa tu. Niba ari benshi dukora iki? Aha, si uva kwigiza ubwenge bw'abakomeye bavuga mu bitabo byo muri primaire. Reka nkubwire umuti rero. Wowe ngewe bose baranzi na nzi gutera je, nkakora ibintu by'amakomisiyo ku buryo nangisha umuntu, kandi Mihigo ni inshuti yanjye. Ubwo rero uri umunyamanyanga rero. Twe ibintu tubikora mu buryo bwa kampani. Ubikora ute? Wowe izana amafaranga. Amafaranga? Njyewe noneho nanatumiza n'imbwa zose zo muri karitsiye, zose zikajya zirya abakobwa bose. Umukobwa wageze zabona terorori zimurya, zimurya, zimurya. Uransekeje pe. Eh. Wabikora ute nyine? Aha, si wumva noneho rero to 5K, 5. 5K? Ayo Ni ngayo iki? kandi ni ay'amakuru y'ibanze kugira ngo noneho atangira kubi aravi urimo. 5000 byose? None? Ko ari menshi se? Wagize business y'umuntu ibaho. Winkakazamani. Okay, wampaye ifite noneho ibintu tuzabidiringa wowe. Gusa nyine mfite makeya, ariko reka mbe nyaguhaye, sibyo? Nibikemuka. Nzaguha n'igihembo ni ukuri. Yewe yanjye. So unyizeye se? Je t'en prie maîtresse, ngenda akazi. Ubundi aya nayibanze tu. Sibyo? Nizere ko ibintu ugiye kubikora neza. Ariko nawe nyine ukayifata neza, sibyo? Kwifata neza nyine. Kwifata neza byo ni ibyanjye, sibyo? Nyine unyishyura kuri buri tape yose nkoze. Oya nzajya mbikora ko ikintu cyose nta mafaranga. Nyine bura ndamushaka. Uzi umuntu utega neza kuri arete. Ni umuntu ufite itike. Kandi itike ubu ngubu ugize gute? Itike ndayifite. Urayiguze. Nubwo nyine itageze kure ariko ndayiguze, sibyo? Ariko nizere ko ibintu ugiye kubikora. Oya wowe jyayo. Nimero yanjye ya mobile money nayimenye. Sibyo? Ubwo uraza kuyiba. Ndazi kukubipa naribi, ndazi kukubipa simfite yawe. Urambipa? Ndazi kukubipa. Narebe kandi ntutegereze. Ukomeza ushyire. Wewe Jezi irikinaga. Ibyo amafaranga ntabwo ari. Ubundi muri biravuga ngo hari gwakene mu mitima yabo. Noneho rero nindi kwihuta. Nawe rero gira ugenda ugereyo, sibyo? Akazi ka mbere ndagatangiye. Ikuru rya mbere ndari guhaye, sibyo? Aba hari kuva saa 2, sibyo? Kugeza ryari? Na saa 4 z'amanywa. Akongera kuhaba kuva saa 3 z'ijoro kugera mu gitondo kare kare. Urabizi neza abahari? Ngewe ahubwo ihute amakuru ya mbere nkwaya atarapfa. Kazi ngi nagatangiye. Je suis commissionnaire international, oui. Abo reka ngende mwana. Okay. Turi kumwe. Naribi. Ubwenge yari umwana ariko ubwenge. Mwana kara karirimbo kari keza kuko nyerekana kandi. Turirimbo twiza zishabwenge ko mba nufite. Uza kangaka umva ko. Uko wagira ngo mukomisiyona n'indirimbo. None byose rega tugerayo. Wakumvisha ariko. Uyu se ninde? Wakumvisha. Yene uyu ninde? Oya manzi umva ariko wowe urabazaniye. Uri kubyumva neza? Uri kumva? Ugereranyije n'urwo mukunda. Wabyumvise? Chakara nawe. Kumana we. Karane keza karane neza. No se bwenge bimeze biteze. Ko twabushyize miruka no kumbwira ngo nibajya baza uzajya uraza kundeba. Ariko naragenda ategereza ndaheba. Rwasanga naraje sinkubone. Ntukabeshye bwenge. Bwenge ntukabeshye. Dore ubundi ibintu byawe byose ushyiramo ubwenge bwinshi. Oya nta bwenge sha. Ushyiramo ubwenge bwinshi. Akasiko nakahera. Okay, iyo ndirimbo mbabarira uyikure kuko intera agahinda. Inyibutsa wa mukobwa kwa Kasiyani sha. Uzi ibintu yankoreye? Mwe kwa Kasiyani manzi yumve neza yumve. Ubu abyumvishe. Wewe wisakuza wiganya niyumve. Nganyumvira sha. Uwo mukobwa rero mubwire. Manzi ubyumve. Uwo mukobwa yarambabaje ubyumve. Ariko ntacyo. Muhoza bwenge. Sha. Ndamutsindira. Ubundi wowe nyine wumvikanye na bwenge muhoza yakubera nyine umuhoza. Oya wowe bwenge nyine akaguhoza. Ubundi wowe bwenge ntabwo ari uko tutumvikana. Ubundi nyereka amafoto. Nyereka amafoto ya wa mukobwa. Telefone ubundi nzayitunga ngiye cyane. Do hera. Aho. Ese mbona bagira gutya? Ariko mukuru wanjye arayizi nanjye mba mbizi ubu ngubu. Asuba rubizi ukaba uri kumbaza. Ariko ubwenge babyereka kuzana ubwenge ko. Nyine iyi ngiyi yawe nuko ntaringize ariko ubwenge tugaruye kuri siye. Misiyo naguhaye waragikoze. Ubundi je misiyo wampaye rero. Uriya misiyo wampaye ubundi nyine kugira ngo utegure misiyo igende neza. So ubizi nawe ndabyumva. Ariko kwandikira ariko ikabireke ntacyo. Muri kugira ngo utegure misiyo igende neza. Ubanza gukora ikintu mbese gisa nko kuyitegura. Ubundi ukandika ngo bizagenda bite? Oya wowe mbwira ugeze he? Ibyo byose warateguye. Ugeze he? Ugeze he? Aho ngeze. Mbese ubundi ngeze ku rwego rushimishije. Hehe nyine. Ngeze ngaragariza ibikorwa. Ibikorwa noneho. Ushaka ko abo wawe cyangwa ushaka ko mukunda? Byose. Ashaka ko abo wanjye, ashaka ko ankunda nkamwigarurira wese. Akugura kumva nyine ibyo bintu byose ngiye kugukorera nawe urabyumva ni ibintu ubwenge narakubwiye ngo ureke gukunda amafaranga uracyari umwana. Amafaranga ngiye mfite impamvu nyakunda. Iyihe se?